Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze muri aya makuru. Mbona yuko ari umwanya wo kwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Shakira ukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni amarira menshi n'agahinda nyuma y'uko umusore ashatse kumenesha iwabo ndetse agashaka kwahindura itongo kandi abo bakiriho, na nyuma y'uko umusore agerageje kwica iwabo ariko bikaza kurangira inzego z'ubuyobozi zihagobotse. Gusa ibikomeje kumvikana bikaba biteye ubwoba. Mbese uyu musore ukomeje kumenesha iwabo ndetse bakahindura itongo yaba ari nde? Mbese yaba abiterwa n'iki? Mbese n'iki inzego zigiye zitandukanye zaba zatangaje nyuma y'uko igihazi giteye ubwoba gikomeje kumvikana mu Rwanda? Kumana natwe uyu munsi ariko bikwiye kudutera inkunga. Ureba handitse ijambo subscribe cyangwa se abono, kandi nihaze n'akazogerwa, kandi wo urawemeje kuzarora natwe kandi kuzarora mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahemo gutegwa no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'iki gihazi gikomeje gutera benshi ubwo. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudaye mutwe ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Shakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Kamonyi akomeje kumvikana amahano akomeye cyane. Ishyano rikomeje gukorwa n'umusore, ariko uyu musore akaba yarayobeye n'inzego z'ubuyobozi nyuma y'uko inzego zigiye zitandukanye zagiye zigerageza kuba zamufata ariko akabaca mu myanya y'intoki. Ariko nanone gikomeje gutera benshi agahinda ni ukuntu yahinduye iwabo amatongo kandi bakiriho akamenesha ndetse agashaka no kubica. Ibintu bikomeje gutesha umutwe benshi ndetse bikagaruka umutwe nyuma y'uko ababyeyi barutse umwana bakamurera, ariko kubera ibiyobyabwenge bikaza kurangira amenesheje ndetse nawe ubwabo agashaka kuba yabica. Ibi bikaba bikomeje kumvikana mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Rukoma, akagari ka Taba, umudugudu wa Taba, aho Uwayezu Claude hamwe n'umugore we barimo gutabaza inzego z'umutekano, inzego nkuru z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta. Nyuma y'uko umusore wabo bibyariye akomeje kubamenesha ndetse yihinduye nk'igihazi, dore y'uko yabaye nk'inyamaswa nyuma yo gufata ibiyobyabwenge byinshi kandi agashaka kubamenesha. Ni nyuma yo kandi nanone uyu musore asenye iwabo ndetse akabanza kwirukana isi umubyara, nyina agakomeza agashinyiriza akaguma, ariko bikaba iby'ubusa dore y'uko nayo yashatse kuba yamwica kuko yagendaga amuzaniraho abantu bagakuramo inzugi ndetse n'ibindi bintu bijye bitandukanye mu nzu. Uyu mubyeyi nawe aza kuba yakura amayekarenge aragendera amenengana inzu ayisigira umuhungu we, ariko uyu muhungu we nawe akomeza kugenda yahakorera amabi kuko yahise akuramo inzugi. Amaze kuzikuramo inzu nayo atangira kuba yayisakambura. Ibyo byose kandi bikaba ku manywa y'ihangu abaturage n'inzego z'ubuyobozi barebera, ariko ntibagire icyo bakora dore y'uko uyu musore ntawamubasha kandi nta n'umwe ushobora kuba yamuhagarara imbere, dore ko n'inzego z'ubuyobozi cyangwa inzego z'umutekano nazo bisa nk'aho zabinaniye kuko uyu n'ubundi ngo agenda atabwa muri yombi ariko akagenda agaruka. Nyuma y'igihe gito cyane inzego z'umutekano zimufashe, ibintu bikaba bikomeje kuba byayoberana. Uwayezu Claude kandi hamwe n'umugore we bakaba bavuga yuko basaba inzego za leta kuzamutama yombi kandi zikabatabara, nyuma y'uko barimo kugenda basembera kandi bari bafite inzu yabo biberamo ndetse n'ikibazo bari bafite. Bakaba basaba inzego z'ubuyobozi ko zabarenganura kandi bagahabwa ubutabera. Uyu musore wabo akaba yafatwa kuko akomeje kuba yabatesha umutwe, ariko nanone bakavuga ko ikibabaje hari abakorana nawe bakagenda bagura ibikoresho yagiye yiba ndetse n'ibingibi akuri wabo. Gusa Uwayezu akaba asaba ko aba nabo ari abafatanyacyaha, bityo nabo bakwiye gushakwa bagatabwa muri yombi bakaba bahanwa n'amategeko kuko nabo bakomeje kuba batiza umurindi uyu musore wabo.
Uwayezu Jean Claude kandi akaba asaba inzego z'ubuyobozi ko abo bantu nabo nyuma y'uko bamenyekana nabo bajyanwa mu butabera bakaba bafatwa, gusa akaba yifuza ko inzego z'ubuyobozi zata muri yombi uwo musore we ubundi akagarura ibyo bintu cyangwa se bakamufasha kuba yabigaruza akaba yasubiriwe mu rugo, kuko akomeje kuba yagenda asembera kandi yari afite aho atuye, ndetse bakagerageza no kureba yuko muri ako gace bagarura umutekano. Si ibi gusa kandi uyu Uwayezu atangaza dore yuko n'umuturanyi ngo yagerageje kuba yabunga, gusa na ibyo yaje guhura nabyo akaba aragoma munwa, kuko nyuma yo kugerageza kuba yakunga uyu muhungu na se umubyara hamwe na nyina yaje guhura n'akaga gakomeye cyane, dore yuko yagiye mu iduka acururizamo nyuma yo kumushaka ashaka kuba yabunga ngo abicaze uyu mwana be yamugira inama bikaza kuranirana, akamwirukankana ashaka kuba yamutera icyuma undi akamucika ndetse agahungisha n'abana be undi bimuyobeye yirara mu iduka asanzwe acururizamo arimenagura ibirahure ndetse ashaka no kuba yakwica urwo rugi ngo abe yajyamo imbere. Ibyo akabikora inzego z'ubuyobozi zireba ndetse n'abaturage, kuko nta n'umwe wamuhagarara imbere. Uyu muturanyi na akavuga ko yakuyemo akarenge nyuma yo gushaka kuba yakwicwa n'umwana yatebye cyangwa se n'uyu musore wigize igihazi. Ibintu bakomeza bemeza ko ibi inzego z'ubuyobozi bakwiye kuba babihagurukira, kuko uyu musore akomeje kuba ikibazo cye cyagera ahandi handi. Ibi kandi bikaba bikomeje kugenda biyobera abagiye batandukanye, ni na nyuma y'uko inzego z'ubuyobozi zagerageje kuba zamufata ariko bikanga bikananirana. Uyu musore kandi ngo biragoye ko bamubonesha ijisho, kuko ngo ubusanzwe akora aya mabi agahita agenda akagaruka nka nyuma y'umunsi umwe, nk'uko byabaye kuri uyu muturanyi amaze kuba yamumenesha nawe undi akanamusenyera ibikorwa by'ahantu yacururizaga. Ngo nyuma y'umunsi umwe yaragarutse kandi inzego z'ubuyobozi ntizagira icyo zimutwara. Aya kandi akaba ari amakuru yahamijwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukoma Mandira Inos, aho yavuze yuko uyu musore gihazi kandi n'inzego z'ubuyobozi abizi, ndetse ngo uyu musore akaba yaranavuye iwawa ariko bikanga bikaranirana, kuko yamaze kubatwa n'ibiyobyabwenge kandi kuri ubu ngubu ngo bigoye ko bamufata, kuko ngo agenda bundabunda kandi ko bigoye ko yarara aha iwabo n'ubundi yasenyaguye, kubera ko ngo uyu musore we ngo yibera mu mikoki mu birombe n'ahandi hagiye hatandukanye, ariko bakavuga yuko kuri ubu ngubu bagiye gufatanya n'inzego bireba harimo urwego rw'ubugenzacyaha RIB, nyuma yo gusenyera iwabo bakareba yuko mu byo yakoze habonekamo ibyaha, ubundi akaba yafatwa akagezwa imbere y'ubutabera kugira ngo akurikiranweho kuri ibyaha, kuko kumushyira muri transit center baje kubona yuko nta kintu bimaze, kuko agenda nyuma y'igihe gito akagaruka, bityo rero ngo akeneye kuba yafatwa akaguma igihe kirekire, bakareba yuko n'ubundi ngo byagira icyo bitanga, kuko ngo bikomeje kuba ikibazo cy'ingutu ndetse n'inzego z'ubuyobozi ngo zayobewe, kuko ngo uyu musore akomeje kuba yayobekana kandi ngo inzego z'ubuyobozi kumufata ngo bikaba bigoye cyane. Gusa bakaba bijijije umuryango yuko iki kibazo bagiye kukinjiramo vuba na bwangu. Si ubwa mbere kandi muri uyu murenge wa Rukoma hahumvikanye abasore bihazi nk'ahangaha bagiye batandukanye, kuko no mu minsi yashize umusore yagerageje kwica ise umubyara amutera icyuma ariko Imana iza gukinga akaboko, icyo gihe uyu musore azajyanwa ku bitaro, nubwo nyuma y'igihe gito byaje kurangira n'ubundi yitebye Imana kubera ingaruka z'icyo cyuma yaje kuba yaterwa n'umuhungu. Ni nanga kandi dusoreje amakuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira, shakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.